nyuma y'ijambo ryavuzwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Teresa Kaikwamba Wagner, akaba ari umwe mu bayobozi bakomeye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakomeje kugaragara muri bibazo bijyanye n'inshingano ze, kuko ni umuyobozi wa diplomasi. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Jean Patrick Nduhungirehe nawe akaba yagize ubutumwa ha uyu Kaikwamba, aho yamubwiye amagambo akomeye cyane nyuma y'ijambo rikomeye cyane yatangaje. Iri jambo naryo ndaribagezaho, ariko mbere yuko ndibagezeho reka mbaze bagezeho amajambo yavuzwe na Olivier Nduhungirehe. Yagize ati: nari nsanzwe nzi ko kwiyitirira ibyiza no kwishyira hejuru ko abanyapolitiki bo muri Kongo ari nk'umukino w'igihugu, nubwo leta yabo igaragaza kunanirwa ku mugaragaro, ariko uku kwirata gushingiye ku binyoma ku bufatanye bwacu bwa Visit Rwanda na Arsenal birasekeje koko. Mu by'ukuri Kinshasa ikinyoma cya leta nta kindi kiringaniza uretse ingengabitekerezo ya leta ishingiye kuri genocide. Ngira ngo rero nk'uko mu byiyumvira ikinyoma ngo cya Kinshasa gikomeje kuba cyinshi nk'uko byatangajwe na Olivier Nduhungirehe abicishije ku rukuta rwa X. Reka twumve noneho ijambo rya Kaikwamba Wagner, aho yavuze byinshi birimo kwirata muri diplomasi, ndetse akanavuga ku bijyanye n'impamvu bakoranye n'amakipe agiye atandukanye mu buryo kwamaza igihugu cyabo. Gahunda bari bafite ibi byose reka tubigaruke muri buri yose uko yakabaye. Le 27 janvier 2025, Goma est tombé sous l'occupation du M23. Kwa 27 Mutarama 2025 umujyi wa Goma waguye mu maboko ya M23. Ni kuri uwo munsi kandi urugomo rwarenze urugero, kandi twahise dusobanukirwa ko igisubizo kitari kuba icya gisirikare gusa cyangwa icy'ubutabazi gusa, cyagombaga no kuba icya politiki ndetse n'icya diplomasi. Mu guhangana n'igitero cy'u Rwanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, twafashe icyemezo gisobanutse kutemera kubabara ducecetse, kuticecekera no kutazigera tugira ibisanzwe ku byari biri kuba twiyemeje kugeza ku kuri mu buryo buhoraho kandi bunoze, aho kwari gukwiye kumvikana. Ku buyobozi bwa Perezida wa Repubulika Nyakubahwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo no ku buyobozi bwa Minisitiri w'Intebe Nyakubahwa Judith Suminwa Tuluka, diplomasi yacu yagiye mu bikorwa byuzuye kubera impamvu imwe y'ingenzi: kumenyekanisha ukuri kwibaye, kurengera amategeko mpuzamahanga no gusubiza ikibazo cya Kongo mu mutima w'inshingano mpuzamahanga. Byari uguhagararira abaturage bababaye, ariko no gusaba ko buri wese yitwararika inshingano ze. Ibikorwa ntibyabaye iby'igihe gito, byari biteguye neza, bikomeza kandi kuba no ku rwego rw'isi yose. Diplomasi yacu yayoboye igitero cya diplomasi muri Afurika, mu Burayi, muri Aziya, mu bihugu bya Amerika ndetse no hirya no hino ku isi. Twakoranye bya hafi n'abadiplomate bemerewe gukorera Kinshasa. Twagejeje ubutumwa bwacu mu nzego nyafurika, mu muryango w'ubumwe bwa Afurika, muri SADC, muri EAC, muri CIAGR. Twakoze ibiganiro bihoraho n'umuryango w'umwe bw'Uburayi, tuganira n'abafatanyabikorwa muri Aziya no mu bihugu bya Amerika, kandi twigarurira umwanya mu ruhando mpuzamahanga, harimo no mu isi ya siporo, kugira ngo ibiri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bitirengagizwa cyangwa ngo bigirwe ibisanzwe. Iyi nzira yasabye umunyamwuga, ukwihangana no gusobanuka, kandi yatanze umusaruro. Muri Gashyantare 2025 mu nama y'umutekano y'umuryango w'abibumbye, urwego rushinzwe kubungabunga amahoro n'umutekano ku isi, hafashwe icyemezo ku bwumvikane busesuye, icyemezo nomero 2773. Ni icyemezo cy'amateka, kuko ku nshuro ya mbere u Rwanda rwatangajwe ku mugaragaro nk'igihugu cy'igitero, igihugu cyagabye igitero. Hakaba harategetswe kuvanwa burundu kandi nta mananiza kw'ingabo z'u Rwanda ku butaka bwacu, kandi ubufasha u Rwanda buha M23 bukaba bwaramaganwe ku mugaragaro. Ibi si amagambo ya politike gusa, ni icyemezo gifite ingaruka zemewe n'amategeko mpuzamahanga. Ibi kandi bikaba byarabaye ibikorwa byacu, bikaba bitaragarukiye i New York gusa. Ibihano byafashwe na Amerika, umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ndetse na Canada.
ubufatanye bwa gisirikare n'ubw'umutekano n'u Rwanda bwahagaritswe mu nama y'umuryango w'abibumbye ishinzwe uburenganzira bwa muntu, urwego rushinzwe kugenzura ibahirizwa ry'uburenganzira bw'ibanze ku isi hose. Hanemejwe ibyemezo bibiri byamagana ku mugaragaro ubufasha u Rwanda ruha M23 kandi bikaba byarashyiragaho uburyo bwo gutangira imirimo ya komisiyo mpuzamahanga yigenga ishinzwe iperereza. Iyo komisiyo ifite inshingano zisobanutse: kugaragaza ukuri kw'ibibaye, gukusanya no kubika ibimenyetso by'ibyaha n'urugomo byakorewe mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no kugaragaza ababigizemo uruhare. Ni igikoresho cy'ingenzi ku bahohotewe kandi ni n'ubutumwa bugaragara neza. Ihohoterwa rikomeye ry'uburenganzira bwa muntu ntirishobora gusibangana kubera guceceka cyangwa kwibagirana uko igihe kigenda gihita. Ni muri uwo murongo amasezerano y'amahoro yashyiriweho umukono i Washington kuwa 4 Ukuboza ushize yabaye intambwe ikomeye. Aya masezerano si inyandiko y'amahame gusa, akabashyiraho mu bikorwa amategeko mpuzamahanga n'imyanzuro y'akarere mu ngamba zifatika, akabategeka kuvanwa nyabyo kandi bigenzurwa ko ingabo zose z'amahanga ziri ku butaka bwacu mu buryo bunyuranyije n'amategeko, akagena gukurwaho gukura intwaro no kutagira imbaraga kw'imitwe itwaje intwaro, kandi akarengera ubusugire n'ubwigenge bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ikirenzeho ashyiraho urwego rwo gukurikirana, kugenzura no kuryozwa inshingano bigamije gukumira, kongera kubura umutekano cyangwa kubura umutekano no kwemeza ko imyanzuro yafashwe yubahirizwa kuva mu ntangiriro. Ubutumwa bwacu bukaba bwarahoranye cyangwa bwarahoze ari amahoro arashoboka, ariko ntashobora kubaho hatabayeho kuryozwa inshingano. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yasohoje inshingano zayo mu buryo bukomeye kandi buhoraho, yiyemeza mu bwizigame no mu kuri mu bikorwa byose bya diplomasi kuzakomeza gukangurira umuryango mpuzamahanga, si mu izina ry'impuhwe gusa ahubwo mu izina ry'amategeko, ukuri n'inshingano zisangiwe, kuko Kongo yagaragaje ukuri, yanga impirimbanyi z'ibipimo by'ibinyoma, kandi ikaba isaba buri wese kwitwara ku nshingano ze, akabazwa inshingano ze. Diplomasi yacu igamije ingaruka zifatika ku mibereho y'abanyekongo, harimo n'ababa cyangwa bari mu mahanga, no kuvuga aba diaspora. Ni muri uwo mwuka twongereye ubwirinzi bwa konsula n'ubufasha duha abenegihugu bacu bari hanze, duhuza ibisubizo n'imimerere itandukanye, by'umwihariko mu Burundi no muri Uganda, aho abanyekongo benshi bari mu byiciro by'ubuhunzi n'ubwimukira. Guverinoma yashyizeho ubufasha bwihariye bw'ubutabazi ku bufatanye na HCR. Ibi ni uburyo bushya bwa leta bwateguye kugira ngo busubize mu buryo buteguwe neza kandi burambye ku byifuzo by'abaturage barebwa n'ibi bibazo, bwunganira imbaraga zari zisanzwe zishyirwamo, zirimo n'iz'ikigo cy'igihugu cy'umugore wa Perezida wa Repubulika, Fondation de la Première Dame n'izindi gahunda mu bihe bitandukanye.